Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Sport Galaxy Rwanda, reka twizere ko mumeze neza cyane muri rusange, natwe tumeze neza cyane nta kibazo. Nk'uko mumaze kumenyera Sport Galaxy Rwanda, tuhagezaho amakuru y'imikino aba agezweho agenda avugwa hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu. Muri kano kanya rero, it's a breaking news mu Mavubi muri rusange. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yaraye ihamagaye abakinnyi na kuka umutoza azifashisha uko ari 25 bazerekeza i Abidjan muri Cote d'Ivoire ndetse no muri South Africa. I Abidjan bazaba bagiye guhangana n'ikipe y'igihugu ya Benin, mu gihe muri South Africa cyangwa se muri Afrika y'Epfo i Durban bazaba bagiye guhangana n'ikipe y'igihugu ya Lesotho. Uwitwa Rwatubyaye Abdul nari mu bakinnyi b'Amavubi bazerekeza muri Cote d'Ivoire, ndetse bamaze no gufata rutemikirere bagenda muri uru rukerera rwo kuri uyu wa mbere. Tugiye kurebera hamwe icyatumye uyu musore Rwatubyaye Abdul atagaragara muri liste ya nyuma mu rutonde rw'abakinnyi 25 ba nyuma umutoza Thorsten Frank Spitra ndetse n'abongiriza be bahagurukanye. Uyu mugabo se Rwatubyaye Abdul ko yari yahamagawe, ikibazo cyaba ari ikihe cyatumye aza gusigara? Muri rusange rero nibyo tugiye kwaturebera hamwe, tumenye nabo noneho baje kuba bahaguruka n'abandi batagurukanye n'aba basore bazahurira hehe, kugira ngo bombi bazagere i Abidjan bameze neza cyane. Rumva abo batagurukanye nabo kuri ino nshuro cyangwa se uyu munsi i Kigali bafite aho bazahurira ni hehe, ni bande? Byose nibyo tugiye kugarukaho muri rusange. Sport Galaxy Rwanda, duhora tubasaba gukomeza gukanda subscribe, like, comment ndetse na share, kugira ngo ibiganiro byacu tugenda dukora bya buri munsi bijye bibasha kubageraho nta kibazo na kimwe. Kuko iyo wakanze subscribe ukibuka ugakora no kunzogera, bivuze ngo uba uwa mbere mu kugerwaho n'ibiganiro byose byose Sport Galaxy Rwanda tudahwema kukugezaho. Kuko twibera mu mikino, dukunda imikino, duhumeka imikino. Sport is our universe. Hano kuri Sport Galaxy Rwanda ntimuzicwa n'irungu kuko ngo amakuru y'imikino yabuze. So mbahe ikaze rero, twongere turebere hamwe umutoza w'Amavubi Frank Spitra Thorsten. Uyu ni umugabo w'umudage uzi umupira cyane, kuko ibintu amaze gukora mu Mavubi biratwereka ko ari umutoza ufite icyazi cyane. Kuko akihagera yavuze ko bano basore bafite ibintu byinshi batazi, bakeneye umwitozo mwinshi, ndetse akabatoza ahereye hasi nk'abana bari muri primeri bakiri kwiga gutera umupira. Bati yaba ama set pieces nibayazi, gutanga amapase meza ariko kuri niko nibabizi, kureba mu izamu nibabizi, imyitozo yabo ni mike cyane. Bityo ngiye guhera hasi mbigishe akantu ku kandi, kuko nabikoze ndabona bazankoraho bazanyirukanisha. Rero icyo gihe yarabivuze turamuseka, tuti yaje kudusebereza ekipe. Turavuga tereka tumutegereze mu mikino yagiye akina, yabaza South Africa, yabaza Benin, yabaza Zimbabwe, ndetse yewe na za Nigeria. Ni umutoza wadukonfirimye ko ari umutoza mwiza. Rero uyu mutoza rero ku munsi w'ejo mu ijoro ryakeye yatangaje abakinnyi 25 yitwaza mu mikino yo gushaka itike y'igikombe cy'isi cya 2026 azahuramo na Benin ndetse n'ikipe y'igihugu ya Lesotho. Ariko ntihagaragaramo umusore Rwatubyaye Abdul. Kuri uyu mugoro wa kuri uyu wa gatanu tariki ya 8 Werurwe 2024, nibwo ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferugafa ryashyize hanze urutonde rw'abakinnyi bose bagomba gufasha Amavubi.
murabyibuka rugari urutonde rw'agateganyo ndetse n'uwitwa Rwatubyaye Abdul ukinira FC Shukupyo muri Macedonia n'umwe mu bakinnyi bahamagawe nyuma y'igihe atagaragaramo. Gusa ibivugwa ko uyu mukinnyi afite imvune yatumye adakomezanya n'abandi. So impamvu nyamukuru yatumye uwitwa Rwatubyaye Abdul adakomezanya n'abandi bakinnyi muri ibano 25 nuko afite ikibazo cy'imvune yagiriye mu myitozo, bityo nawe baramuganiriza kuko urumva n'umwe mu basore bamaze kugira experience mu bwugarizi, ngo babanje no kumuganiriza bamubaza se uri tayari tukujyane wenda uzakira uza twibyizere kuzakirira yukazadufasha. Ariko umusore Rwatubyaye Abdul naravuga ati aho kugira ngo ibintu bigende nawe cyangwa se nirwe mbavuna n'ibintu by'amateke byose, it's better ko nasigara nkazabafasha mu mikino itaha. Ubwo rero Rwatubyaye Abdul gusigara kwe ntabwo yirukanwa, ahubwo ni ikibazo cy'imvune yaje kuba agira ubwo yari mu myitozo, ndetse bivugwa ko yagize imvune ku myitozo bakoze ku munsi wo ku wa gatatu aribwo yagize imvune. Aravuga ngo ni imvune ntoya ariko birangira ikomeje ku kwiyongera, rero kugeza ubwo umutoza yahise ahamagara 25 ba nyuma ndakuka nasubirwaho badakorwaho bagiye guhesha ishema igihugu cyacu cy'u Rwanda. Reka tubihanga amaso kandi twifurize uyu musore Rwatubyaye Abdul gukira vuba. So nubwo rero adahari ariko hari abandi bakinnyi batoranyijwe bagomba kumukorera mu ngata bakaziba icyuho cye ku buryo Amavubi yakomeza kuyobora itsinda se aherereyemo. Abakina mwiza mu bahamagawe harimo uwitwa Ntwari Fiacre, Hakizimana Adolphe ndetse na Wensens Maxime. Abo nibo abanyezamu batatu bagiye. Mwibuke ko havuyemo uwitwa Muhawe nayo Gadi. Bamyugariro harimo Omborenga Fitina, hakaza Byiringiro Gilbert umwana watunguranye cyane mana yanjye akinira ikipe ya Marine, hakaza niyo mugabo Claude Imana Ishimwe Emmanuel Mangwen, akaza Mutsinzi Ange, Manzi Thierry Nigena Clema, Anjimi Imana Yunus ndetse na Maes Dylan Georges. Abakina mu kibuga hagati hahamagawe Bizimana Jihadi, Ruboneka Jean Bosco, Mugisha Bonner, Rubanguka Steve, Sibomana Patrick, Mugisha Juribert, Raphael York ndetse na Hakim Sahab. Mu gihe muri ba rutahizamu bahamagawe ba nyuma ndakuka hahamagame uwitwa Muhire Keve, amashyi yose kuri uyu mugabo kabisa witwaye neza uyu mwaka w'imikino. Gitego Artil nawe yitwaye neza cyane mu ikipe ya AFC Leopold, akaza Great Samuel Leopold nawe rwose ntiyatanzwe muri ba rutahizamu. Nshuti Inosa akina rwose ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse na Georgia Kwizera nawe ukina muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Second Division mu ikipe ya Rhode Island Football Club. So abakinnyi nka ba Anne Elija nabo ntabwo bagaragayemo kuko urabizi ibibazo afite by'ibyangombwa bimwemerera kuba yakorera cyangwa ku butaka bw'u Rwanda nk'umunyarwanda, akaba yanafasha yewe n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Rero niyo mpamvu yitwa Anne Elija mutamubonye, gusa mu mikino ikurikiyeho ya ikurikira iyi ngiyi ibiri bazakina, we hope to see him in our team. Amavubi kora ko witwa Anne Elija rwose umutoza yaramushimye cyane cyane ko nani mugoroba yatangaje ko kuba atamujyanye ari igihombo gikomeye cyane afite mu busatirizi, gusa yizeza abanyarwanda ko mu mikino ikurikira iyi ngiyi azaba ari kumwe n'aba basore ubwo ndavuga witwa Anne Elija. So biteganyijwe ko rero uwitwa Mugisha Bonel, Raphael York, Imana Ishimwe Emmanuel Mangwende ndetse na Mutsinzi Ange bazahurira iya Abidjan muri Cote d'Ivoire.
n'aba basore bandi nyine kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza. Urumva bo ntabwo babashije kugera hano i Kigali ngo hakorane camp n'abandi basore. So rero mbanyuriyemo gake imikino u Rwanda rugiye guhatana nayo. Imikino u Rwanda ruzakina ni iy'umunsi wa gatatu ndetse n'uwa kane mu itsinda rya gatatu ruherereyemo mu gushaka itike y'igikombe cy'isi kizaba muri 2026, aho umukino wa mbere uzakirirwa na Benin muri Cote d'Ivoire tariki ya gatandatu Kamena, mu gihe ruzongera kwakirwa na Lesotho muri Afurika y'Epfo tariki ya 11 Kamena uyu mwaka, birumvikana muri rusange. Kugeza ubu Amavubi ayoboye itsinda se n'amanota 4 nyuma yo gutsinda Afurika y'Epfo ndetse ikanganya na Zimbabwe. So u Rwanda rero rukurikiwe na Afurika y'Epfo ifite amanota 3, Nigeria ifite 2 inganya na Zimbabwe, mu gihe Lesotho ndetse Lesotho ndetse na Benin ifite inota 1. Oya, ikipe y'u Rwanda niyo ya mbere, ikaba ikurikiwe na Afurika y'Epfo ifite amanota 3, Nigeria ifite 2 inganya na Zimbabwe cyo kimwe na Lesotho, mu gihe Benin ariyo ya nyuma ifite inota 1 muri iri tsinda kugeza ubu ngubu. Ewa na basore bacu Amavubi rwose, reka tubifurize isha n'ihirwe rwose. Amanota 6 ariyo twizere ko ariyo abaraje inshinga ari nayo abatwaye kugira ngo dukomeze kuyobora rino tsinda, kuko turiyoboye byahita biduha ikize. Aya manota 6 tuyabonye byahita biduha icyizere kikazamuka ku kigero cya 98% twazerekeza mu gikombe cy'isi. Twajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, twaba dukinira muri Mexique, twaba dukina muri Canada, ibyo ni ibitureba apfa kuba twabaye qualified, kubera ko murabizi ko iki gikombe cy'isi noneho cyo kizaba gikinirwa muri ibyo bihugu mvuze, yaba Amerika, Canada ndetse na Mexique. Ngayo nguko impamvu rero witwa Rwatubyaye Buduru yasigaye, kuko nabonye biri kuvugisha abantu benshi, ni ikibazo cy'imvune yagize. Nizere ko aho bibaye clear. Mu gihe cyo witwa Anne Elija, ni ikibazo cy'ibyangombwa bitarakemuka kugira ngo akinire Amavubi, fifira cyabigenzura ngo byose ibihe umugisha. Iyi ni Sport Galaxy Rwanda, kanda subscribe, like, comment ndetse na share, ubundi tujye dukomezanya kubana mu makuru y'imikino agezweho umunota ku wundi, isaha ku yindi, nta kibazo na kimwe. Turabakunda cyane, mukomeze kugira ibihe byiza. Ciao ciao.